Aramutse, turongera gushimira Imana kandi ko yaduhaye kuramuka, yaduhaye igitondo cyiza. Reka dutangire umunsi wacu dusoma ijambo ry'Imana nk'uko ryanditse mu gitabo cya Yohana, ibice ni 6, turasoma guhera ku murongo wa mbere. Yohana ibice 6 duhere ku murongo wa mbere, biratubwira ngo: hanyuma y'ibyo Yesu ajya hakurya y'inyanja y'i Galilaya, ariyo yitwa Tiberiya. Iteraniro ry'abantu benshi riramukurikira kuko babonye ibimenyetso yakoreye abarwayi. Yesu azamuka umusozi yicara nayo n'abigishwa be. Ubwo Pasika, iminsi mikuru y'Abayuda, yendaga gusohora, Yesu yubura amaso abonye abantu benshi baza aho ari, abaza Filipo ati: turagura hehe ibyo kurya ngo aba babone ibyo barya? Icyatumye amubaza atyo, yagira ngo amugerageze, ubwo yari azi icyo ari bukore. Filipo aramusubiza ati: imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira, nubwo umuntu yaryaho gato. Umwe mu bigishwa be ari we Andereya, mwene se wa Simoni Petero, aramubwira ati: hano hari umuhungu ufite imitsima 5 y'ingano n'ifi 2, ariko ibyo byamarira iki abantu bangana batya? Yesu ati: mwicaze abantu. Aho hantu hari ubwatsi bwinshi, nuko abagabo baricara, bari nk'ibihumbi 5. Yesu yenda ya mitsima arayishimira, ayigabanya abicaye, n'ifi nazo azigenza atyo nk'uko bazishakaga. Bamaze guhaga, abwira abigishwa bati: nimuteranye ubuvungukira busigaye, hatagira ikintu gipfa ubusa. Barateranya, buzuza intonga 12 z'ubuvungukira bwa ya mitsima 5 y'ingano. Ubwo abariye bashigaje. Abantu babonye ikimenyetso yakoze, baravuga bati: ni ukuri ni we wa muhanuzi wari ukwiriye kuza mu isi. Yesu amenye yuko bagiye kuza kumufata ngo bamwimike, arabiyufura, asubira ku musozi wenyine. Tugejeje ku murongo wa 15. Iyo dusoma Bibiliya tubona nta gitangaza na kimwe Yesu yigeze akora yihisha abigishwa be, ahubwo byose yabikoreraga mu maso yabo. Cyaba ari igitangaza cya mbere yakoze i Kana y'i Galilaya, ahindura amazi kuba divayi. Bibiliya igaragaza ko ari kumwe n'abigishwa be. Cyaba ari icyo yakoze ahumura impumyi, cyaba ari icyo yakoze ahagurutsa umuntu wari umaranye uburwayi imyaka 38, cyaba ari icyo yakoze avura umugore wari umaze umugongo imyaka 12. Ibi bitangaza byose yagiye abikorana ari kumwe n'abigishwa be. Iki gitangaza cyo rero yakoze agaburira abantu 5,000. Mbere yo kugikora abanje kuganiriza uwari uri bugufi bwe. Ariwe Filipo. Aramubaza ati: ese Filipo, turakura he ibyo kurya byo kugaburira aba bantu? Filipo aritegereza, areba umubare w'abantu ukuntu wanganaga, areba n'ubushobozi bari bafite hafi aho. Abona nta bushobozi bwaboneka bwo kugarura abantu banganaga gutyo.
ubu ni nk'uko mubizi habaga hari abagabo, abagore, abana, ariko hano Bibiliya ivuga abantu 5,000, ubwo iba yirengagije abagore n'abana. Abagore ntibabarwa, ariko nyamara nta kuntu hari abagabo gusa n'abagore bari bahari. Ariko hano iyo Bibiliya uyisomye igaragaza ko ari abagabo babazwe. Rero Filipo yitegereje, akitegereza umubare w'abantu ukuntu banganaga, akitegereza n'ubushobozi buhari, yabonye nta muntu ushobora kugaburira abantu bangana gutya ngo bikunde. Niyo mpamvu ku bwe ari nkawe wari gufata umwanzuro, ari kubabwira ibyo babwira, arangiza kubabwira akabohereza ngo bagende bajye kurya mu mago yabo. Ariko Yesu nubwo abajije Filipo, birivuga ko Yesu yari azi icyo ari bukore, ahubwo yagira ngo agerageze kwizera kwa Filipo. Rimwe na rimwe Umwami aratugerageza ngo arebe niba turi mu byizerwa. Rero Filipo yatsinzwe n'ikizami, kubera ko Filipo yashingiye ku bihari, yashingiye ku biboneka, ntabwo yigeze ashingira ku mbaraga zitagaragara za Yesu, ntabwo yigeze ashingira ku bushobozi bwe. Ariko mu by'ukuri nk'uko mubizi, natangiye mvuga ko nta gitangaza na kimwe Yesu yigeze akora abigishwa be badahari, babaga bahari bareba n'amaso yabo. Rero Filipo nubwo yari yarabonye byinshi, ariko no handi umutima wamwemezaga ko hano nta kintu gishobora kuhakoreka, kubera ko nta bushobozi buhari. Niyo mpamvu ku murongo wa 7 biravuga ngo Filipo aramusubiza ati imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira, nubwo umuntu yaryaho gato. Ntabwo mbizi niba muri cya gifuka bagendanaga cy'impiya cyari kirimo idenariyo 200, wenda ariyo mpamvu yabivuze, akareba ubushobozi buhari akabona ntibyakunda. Ntabwo mbizi wenda niba ari ikigeranyo yagiye yafataga, wenda niba idenariyo byari amafaranga menshi icyo gihe, ku buryo niba umuntu yakoresha amadenariyo 200 ataza abantu. Ariko ibyo byose hano Filipo agaragaza ko igitekerezo cya Yesu cyo kugaburira abantu bangana gutyo cyari gikwiye kwirengagizwa, ahubwo hakarebwa ubundi buryo bano bantu bava hano bakagenda bakareba ukundi barya. Ariko igishimishije ni uko birivuga ngo nubwo Yesu yabajije Filipo gutyo, Yesu ubwe yari azi icyo ari bukore. Rero hano ikizami Filipo kiramutsinda, kubera ko yarebye ku biriho, abigereranya n'abantu bari bari aho ngaho, aravuga ati rwose idenariyo 200 ntacyo zamara muri abo bantu. Rero ntabwo yahamanyije na Yesu, ariko Yesu umutima wari yamaramaje kugaburira bano bantu. Ni Yesu wafashe amazi ahinduka divayi, ahinduka vino, abantu baranywa kandi barishima baranezerwa. Ni Yesu wafashe umuntu wari umaranye ubumuga imyaka 38, kubwo kumubwira gusa, kubw'ijambo rye, kubw'imbaraga z'ijambo rye, wa muntu arahaguruka yikorera ingobyi ye, uburiri bwarataha. Izo mbaraga zakoze ku muntu wari umaze ubuzima bwe bwose atabasha kugira icyo abona, akongera kubona isi nshya mu buzima bwe. Ni Yesu wa wundi wagiye ku gituro cyarimo Lazaro wari umaze iminsi napfuye, hanyuma akamuhagurutsa, Lazaro akongera agasohoka akava mu gituro, agasohoka abantu bakongera bakamubona nk'umuntu muzima. Rero izo mbaraga za Yesu ntaho zari zagiye, ariko nyamara ntabwo Filipo yatekereje muri ubwo buryo cyangwa se muri icyo cyerekezo. Yatekereje mu buryo bwe igihe cyose. Uko nguko niko abantu batagendana kwizera bamera, cyangwa se abantu badatekereza ku ijambo ry'Imana cyangwa batigira ku byahise bamera. Rero hano umwigishwa
witwa Andereya abona ibyo barimo, hanyuma arebye hirya abona akana kari kazanye impamba, kari kapfunyitse kuko katekerezaga ati urugendo rushobora kuba rurerure, ntawamenya, reka ngire icyo nitwaza mu gihe isari niza ndayicisha ibingibi natwaye napfunyitse. Rero aka kana kari kafashe udutsima 3 ndetse n'udufi 2, hanyuma agashyira mu ruhago rwako. Rero Filipo ubwo yarebaga wa mwana akareba no mu ruhago rwe, yabonye ko afite ibi bintu, niko kubwira Yesu ati hano hari umuhungu ufite imitsima 5 n'umurongo wa 9 y'ingano, imitsima 5 n'ifi 2, ariko ibyo byamarira iki abantu bangana batya? Byibuze Filipo we yavuze ibihari, avuga ati hano hari ifi 2, hari n'imitsima 5, ariko nyagasani ntacyo byamara utagize icyo ukora. Filipo kwizera kwe no kwizera kwa Andereya byari bitandukanye. Filipo yirebagaho. Filipo igihe cyose yahoraga ashingiye ku ntege nke zihari, ariko Andereya we yarebaga ku mwami, ntirebaga intege nke zihari ngo arangirize aho ngaho, yarazibonaga nawe ko hari intege nke, hari ubushobozi buke budashobora kugira icyo bumarira bano bantu, ariko byarangizaga abihereje kuri Yesu. None ngo amaso yari yahanze Yesu, kubera ko yabonaga Yesu ari ushobora kugira ikintu akora, bano bantu bangana gutya bakabasha kubaho ntibicwe n'isari hano mu maso ya Yesu Kristo. Andereya yaratekerezaga ati ese ni gute bano bantu bapfira imbere ya Yesu? Yesu kwigeze gufata amazi akayahindura vino? Yesu kuri umunyabubasha, twabonye ibyo yagiye akora, yaturushije inyanza yari tumaze. Yesu ni gute arananirwa kunesha isari yibasiye bano bantu? Ati reka byaba byose mubwire ko hano hari udufi 2 n'imigati 5, hari icyo ari bukore. Uko niko kuzamura ijwi bye aribwira Yesu. Yesu akibyumva rero yahamagaje utwo dufi 2 ndetse n'imitsima 5 ngo bayimuzanire. Uko niko kuyizana, arangije arayishimira, arayisengera, abwira ko bicaza abantu mu byatsi, batangira kugaburira aba bantu ya mitsima n'amafi. Birivuga ko abantu bariye bagahaga ndetse bagasigaza, batora ubuvungukira bwasigaye, avamo ubuvungukira intebo 12. Bivuze ngo ya mitsima 5 n'amafi 2 byabashije kuribwa n'abantu 5,000, ndetse nabo ntibabimara, birasigara. Ese byari bivuye kuki? Byatewe n'iki? Ntahandi byaturutse, ni ku bubasha bwa Yesu Kristo, ni ku bubasha ndetse n'imbaraga zayazuje umwami wacu. Yesu ni umuntu ufata ikitariho akagira ikiriho. Yesu ni umuntu udakangwa n'ubushobozi buke buhari. Ubushobozi buke buhari busa n'ahari ubusa, bushobora gukora ikintu gikomeye cyane. Uyu nguyu niwe Yesu twizera uyu munsi, uyu niwe Yesu tukivuga uyu munsi. Ntabwo uko yari kiriya gihe yahindutse, ahubwo n'uyu munsi birivuga ko uko yari ari niko ari na n'uyu munsi. Ariko ikibazo gihari ni ikihe? Hari abantu baba bafite kwizera nk'ukwa Filipo. Abantu bagendana kwizera nk'ukwa Filipo, nubwo Yesu yaba ahari ndetse afite ubushobozi nk'ubwa cya gihe, nta kintu cyenda kuba, nta mpinduka bashobora kubona, nta gitangaza bashobora kubona mu buzima bwabo. Kubera iki? Kubera ko kwizera kwabo gushingiye ku ntege nke gusa, bakavuga bati ntabwo bishoboka. Kwizera kwabo gushingiye ku kwirebaho gusa, bakwiraho bakareba intege nke bafite, bareba intege nke bafite bakagendera kuri zo, bityo bagahakana imbaraga z'Imana ishobora byose. Rero
Abantu benshi muri iyi si usanga babana no kwizera nk'ukwa Filipo. Yego hari afite kwizera nk'ukwa Andereya, ariko mu by'ukuri rubanda nyamwinshi rugendana no kwizera kumeze nk'ukwa Filipo. Igihe cyose bahora birebaho. Ntabwo ubura amaso ngo arebe umwami Imana. Ntabwo ubura amaso arebe ububasha bwa Yesu Kristo. Uyu munsi abantu barihebye, abantu barababaye, abantu bafite agahinda kenshi mu mitima yabo. Ariko se ninde ushobora kunesha agahinda? Si bo, kuko ntibabishobora. Nta bubasha dufite bwo kunesha agahinda, nta bubasha dufite bwo kunesha umubabaro. Ariko nanone umubabaro waramutse unesha Yesu, uyu ntabwo yaba ari Yesu. Agahinda karamutse gaheranye Yesu Kristo kakamwica, uwo ntabwo yaba ari Yesu. Yewe icyaha kiramutse kinesheje Yesu Kristo, kigora kimuteje umutwe, kigora kimutoteza ibihe byose, ubuzima bwe bwose, uwo ntabwo yaba ari Yesu. Uyu munsi wa none impamvu abantu bishwe n'agahinda n'umubabaro ndetse n'ubwoba, ni ukubera ikibazo cy'icyaha. Ikibazo cy'icyaha impamvu kidatesheje abantu umutwe, si uko Yesu Kristo atabasha kugikemura. Ahubwo igihe cyose barebye imbaraga bafite mu bushobozi bwabo, babona batabasha kunesha icyaha. Niyo mpamvu basubira inyuma bakavuga bati turapfuye, turi abanyabyaha, tuzarimbuka. Igihe cyose bahora batitira bafite ubwoba bwo kurimbuka. Si uko Yesu Kristo mu by'ukuri abuze ububasha bwo kubaneshereza icyaha, ahubwo ntibamurebaho, ntibanamwitayeho. Igihe umwami Sawuli yarwanaga na Goliyati, ntacyo yari afite yabikoraho. Yari yatitiye rwose, yari yatitiye, ndetse n'ingabo ze zatitiye kubera guhereka umwami bari bagize ubwoba. Ariko haje kuza umwana muto wa Dawidi. Dawidi ubwo ahagararaga imbere ya Goliyati, rwose Dawidi ntacyo yari ari cyo. Dawidi yabonaga ameze nk'urushishi imbere ya Goliyati. Ndetse Goliyati nawe yabonaga Dawidi adashyitse umutamiro. Niyo mpamvu yumvaga aramumiraza akamwica umunota umwe gusa, nta rugamba ruri hagati ye nawe. Ariko ikintu gitangaje ni iki? Dawidi nubwo yabonaga Goliyati ari ikintu kirekire cyane kimusumba, ntabwo Dawidi yagize ubwoba. Kubera iki? Ntabwo Dawidi yafashe ububasha yari afite ngo bugeranye n'ubwa Goliyati. Kuko Dawidi yafata ububasha yari afite n'ubushobozi bwe akabigeranya na Goliyati, ntabwo Dawidi yashobora guhagarara imbere ya Goliyati, ntibyashobokaga. Ahubwo ari kwirukanka agakwira imishwaro, nk'uko n'izindi ngabo zose za Isirayeli zari zabigenje uhereye ku mwami Sawuli. Ariko icyabaye ni iki? Dawidi yafashe ububasha bw'Imana. Dawidi afata ububasha bwa Yesu Kristo, hanyuma bugereranya n'ububasha bwa Goliyati. Abigereranyije yabonye Goliyati yatsinzwe. Yabonye rwose bidashoboka ko Goliyati yanesha ububasha bw'ishobora byose. Yabonye ko Goliyati atashobora kunesha Yesu Kristo. Icyo nicyo cyahaye imbaraga zo gukomeza gusatira Goliyati. Ese cyabaye n'iki nyuma yaho? Dawidi nuko yateye Goliyati atamuteranye ubushobozi bwe, atamuteranye umurava we, atamuteranye imbaraga ze, ahubwo yari yitwaje imbaraga zishobora byose, arizo mbaraga z'Imana. Icyabaye nuko ako kanya Goliyati yahise yikubita hasi imbere ya Dawidi. Ntabwo byari ibintu bishobora kumvikana mu mateka ndetse no mu matwi y'ingabo za Isirayeli. Ariko icyabaye nuko bumvise ko Goliyati wari wabatitije birukanse, umwana Dawidi amukubise hasi. Baratangaye barumirwa. Ariko by'ukuri ntizari imbaraga za Dawidi, ahubwo zari imbaraga z'Imana. Rero akenshi iyo turwana n'ibintu biturusha imbaraga, iyo turwana n'ibintu biturusha ubushobozi, dusubira inyuma tukiheba. Ariko ntabwo dukwiye kurwana nabyo mu bushobozi bwacu, kuko mu bushobozi bwacu ntabwo twanesha, ahubwo dukwiye kurwana nabyo mu bushobozi bw'ishobora byose. Iyo turebye icyaha imbere yacu, dushobora gutinya, tukagira ubwoba kubera ko icyaha gifite ubushobozi burenze ubwo dufite. Ariko Imana ntigeze ivuga ngo duhangane n'icyaha mu bushobozi bwacu, ahubwo Imana ishaka ko duhangana n'icyaha mu bushobozi bw'ishobora byose.
Iyo dusomye ijambo ry'Imana icyo ritwereka ni uko Yesu Kristo ubwo yazaga mu isi yasubiye mu ijuru amaze kurwana n'icyaha ndetse na Satani. Kandi ikigaragara ni uko yabonye intsinzi, yaratsinze. Yesu yatsinze icyaha. Bivuze ngo Yesu yatsinze urugamba. Ariko ikibabaje ni uko abantu batareba ibyo Yesu Kristo yakoze. Ni uko abantu batareba ubwo bubasha bwa Yesu yerekanye ari mu isi. Ahubwo abantu bakomeza kwirebaho, bakirebaho, bityo bigatuma baheranwa n'ubwoba. Ariko ni ukuri icyo ngira ngo mvuge ni uko, cyangwa se icyo ngira ngo mbibutse, ni uko Imana yamaze kutubonera intsinzi ku bijyanye n'icyaha. Ni ukuvuga ngo icyaha Imana yamaze kugitsinda mu myaka irenga 2000 ishize binyuze muri Yesu Kristo. Ntabwo tukiri inganzwa z'icyaha, ntabwo tugifite urugamba rwo kurwana n'icyaha. Ahubwo icyo tugoye gukora ni ugusubiza amaso inyuma yacu tukareba ukuntu icyaha cyatsindiwe ku musaraba. Kubera ko Yesu amaze gupfa kandi akazuka, icyaha cyagitsinzwe burundu. Nta bubasha cyari kidufiteho, twahindutse abana b'Imana. Rero reka twe kwigira kwizera nko kwa Filipo, ukomeza kwirebaho, ahubwo tugire kwizera nko kwa Andereya utireba ahubwo akareba ububasha bwa Yesu, akareba Yesu Kristo. Ati Yesu agize icyo akora byakunda kandi byakoreka. Rero natwe reka turebe Kristo aho kugira ngo dukomeze kwitumbiraho. Ku bibazo byose duhura nabyo dutumbire Yesu Kristo kuko niwe banze ryo kwizera, kandi tuzanesha muri byose. Iyo twirebere mu ijambo ry'Imana dusanga turabukuneshwa nta kuneshwa kuba mu buzima bwacu. Ahubwo Imana icyo yashyize mu buzima bwacu ni intsinzi gusa, ntabwo ari ugutsindwa. Reka twizere ibyo ko ni byonyine bishobora kudutsindishiriza. Kadusenga. Imana turagushimye, tugushimiye kuko uri Imana nziza kandi Imana idukunda. Tugushimiye kubwo impano y'agakiza waduhaye binyuze muri Yesu Kristo. Ntabwo turi abantu bo guheranwa n'icyaha, ahubwo turi abantu bamaze kugikubita inshuro, twarakinesheje ku bwa Yesu Kristo. Reka twe kugira ubwoba bw'ibidahari, ahubwo Mwami reka tugire ibyiringiro mu mitima yacu, kandi ibyiringiro bituma dushima izina ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo senze twizeye. Amen.